Ntabwo umuntu yaba nyakamwe, ariko nyine bro, aba bajene, uru rungano rwacu rw'abaraperi, ntabwo dukundana. Ntabwo tugikundana, niyo mpamvu utakibona Pacson yajyaga ahuza All Star, agakubita za Revolution. That's what you say, waba nanjye, but you fake up your dick, niyo mpamvu bungabunga. Benshi cyashe iminsi y'isambo yageze, ntabwo ahoraga hanze, ntabwo wa None se ubu kuki atazikora? Ni uko bamwiryaho. Baravuga bati: "Pacson, ntabwo tukigukeneye. You are useless. Fuck you, nigga." Man, urafuckinga umuntu wakuremye. Ubuze Tuff Gang yari kubirihe Pacson yatabaho? Kamere nturi shyashya, dore uryohewe n'akabituga, ntagwana ufata zirenze iza mbuga nzi. Yewe mutima muke, ujye nanjye njye wanyisengegera, ntiwamenye igihatse. Njye nari umurapa, nubwo wihaga kunshupiza inzira zagaciye feza yanjye.